kuva mu myaka ya kera cyane, imyaka 50 kuzamura, igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyari igihugu gisangwa mu butayu, ahantu hadasanga ubuzima, ahantu hakakaye buri wese atakwifuza kujya, bitewe nuko habaga ubutayu kandi mu butayu nta buzima buhaba. Gusa kugeza muri kano kanya kino gihugu kikaba kiri mu bihugu bya mbere ku isi byifuza kugerwamo n'abantu bose ku isi, yaba ari abakire, yaba ari abakene bizeye yuko imbere hazaza kazafatwa bazabona amafaranga. Buri wese ufite amafaranga wifuza yuko yajya kuruhukira muri kino gihugu, ndetse amafaranga yiwe yarira. Ibi byose bituma buri muntu wese ku isi yifuza yuko yajya kwira amafaranga yo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Ni ukubera ibikorwa byaho byiza byubaka mu buhanga ndetse n'ubukorikori byerekana ubuhanga bwaremanywe n'ikiremwamuntu. Muri iki gihugu hubatse ibintu byinshi bikorera buri muntu wese ku isi aho yaba aherereye hose, kuba yakwifuza yuko ubuzima bwose yabumara muri kino gihugu bitewe n'ibintu byiza bihaba, yaba ari amazu yubaka mu buhanga ndetse n'ibindi bintu byose bigira kino gihugu igihugu cy'igihangange. Kandi buri muntu wese wiba muri uno mujyi afite umutekano n'ubuzima buzima ugereranyije n'ibindi bihugu byose biri ku isi kandi tuzi ko byateye imbere. Ese ni gute igihugu cyahoze kera ari ubutayu kitarangwagamo n'ubuzima, ahubwo kugeza kuri uno munsi buri muntu wese aba yifuza ko yahamarira ubuzima bwiwe bwose muri iki gihugu? Ibi byose byatewe n'uko abayobozi ndetse n'abakire bo muri kino gihugu kuva kera hose bagiye bafata amafaranga yabo ndetse n'imari zabo bakazishora mu kubaka ibintu byinshi byiza muri kino gihugu kandi byerekana ubuhanga bw'ikiremwamuntu utasanga mu bindi bihugu. Iyi mishinga kandi bagiye bubaka muri kino gihugu akaba ariyo mishinga ya mbere ituma buri muntu wese ku isi yifuza kujya muri kino gihugu, yaba ari kugisura cyangwa se kukigumamo ubuzima bwiwe bwose akabumara muri kano gace. Urugero rwa mbere rw'umushinga wubatswe muri kino gihugu kandi wagaragaraga nk'ibidashoboka ku baturage bose b'isi, akaba ari umushinga watangiye kubaka ku itariki 3 z'ukwa mbere mu mwaka wa 2004. Uyu mushinga ukaza gutaha mu mwaka wa 2010 ku itariki 4 z'ukwa mbere. Uyu mushinga nta wundi akaba ari umushinga wavuyemo inzu ndende ku isi, akaba ari yitwa Burj Khalifa ifite metero 830 z'uburebure. Iyi ngiyi akaba ariyo nzu ndende ya mbere mu isi yose. Inzu yubatse muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nayo ikaba iri mu bikorwa byinshi remezo bikurira ba mukerarugendo bose ku isi kuza muri kino gihugu. Gusa kuri uyu munsi tukaba tugiye kuvuga ku wundi umushinga urimo atekerezwaho n'abacurabwenge ndetse n'abanyabwenge muri kino gihugu ushaka kuzakorwaho mu myaka iri imbere. Uyu mushinga nta wundi akaba ari umushinga witwa Green Spine, akaba ari umuhanda bashaka kuzubaka uzaba ufite kilometero 64 z'uburebure. Gusa ukazaba urimo ibintu byinshi kandi byiza bikenerwa n'ikiremwamuntu umunsi ku munsi. Ukurikiye Ozone TV ukaba uri mushyashya kuri uyu muyoboro wa YouTube, nagusaba kwiyandikisha kugira ngo n'ubutaha uzabasha kureba ibiganiro byacu bicukumbuye bica kuri uyu muyoboro wa Ozone TV. Ubaye wakunze kino kiganiro kandi wakanda like ndetse na share kugira ngo n'abandi bose babashe kubona kino kiganiro nawe ubwawe wakunze. Muhaye ikaze mu kiganiro kigiye gucukumbura ku mujyi mwiza kandi w'icyitegererezo ugiye kubakwa mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ufatwa nk'ibidashoboka ku bantu benshi batuye isi. Gusa bitewe n'ibikorwa byinshi byagiye byubakwa muri uno mujyi n'ubundi abantu benshi bavuga ko bitashoboka, aho abajijita faranga bo muri kino gihugu bagiye banyumuza abantu bose bavugaga yuko imishinga yabo bagiye bashyira hanze bitashoboka, ahubwo bakayubaka kandi kugezana n'ubu ngubu ikaba igihagaze. Muhaye ikaze mu mujyi w'ahazaza ariwo Green Spine ugiye kubakwa muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Uyu mushinga Green Spine ukaba ugiye kuzubakwa mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, gusa ukazubakwa mu muhanda witiriwe Mohammed bin Zayed. Uyu muhanda witiriwe Mohammed bin Zayed ku rindi zina bakaba bawita I311. Uyu muhanda witwa I311 akaba ari umuhanda wubatswe mu mwaka wa 2001, ukubaka ufite uburebure bwa kilometero 200 ndetse ukaba warubatswe uvuye mu mujyi wa Dubai ukarangira mu mujyi wa Ras Al Khaimah. Uyu muhanda akaba ari bashaka kugira ngo bazubake muri umushinga witwa Green Spine uzatwara kilometero 64 z'uburebure. Uyu mushinga wizweho n'abacurabwenge ndetse n'abanyabwenge bo mu gihugu cya United Arab Emirates, bakaba bavuga yuko hano muri uno muhanda bazubakamo ibiti birenga 1 miliyoni. Ibiti bikazashyirwa muri uno muhanda cyangwa se no mujyi mu buryo bwo kugira ngo ufashe buri muturage wese uzajya unyura hano hantu mu guhumeka umwuka mwiza. Si ibyo gusa kandi impamvu bashyizemo bino biti muri uno mushinga bikaba bizifashishwa mu kurwanya ihindagurika ry'ikirere rikunda kwibasira kino gihugu akenshi na kenshi. Bikaba biri mu mpamvu za mbere n'umujyi bagiye kubaka muri kino gihugu bazashyiramo ibiti bifite ubwinshi bungana gutya. Si ibyo gusa, muri uyu mujyi cyangwa se uyu muhanda uzaba ufite kilometero zirenga 64 z'uburebure, bakaba baratangaje yuko hazaba harimo amazu abasha kwakira abantu barenga 8 miliyoni, kandi buri muntu wese uzaba utuye muri ayo mazu akazabasha kubona buri kintu cyose akeneye, yaba ari ubuvuzi, yaba ari aho gukorera siporo,
amazu y'imyidagaduro ndetse n'ibindi bikorwa remezo byose bikenerwa n'ikiremwamuntu umunsi ku munsi. Uyu mushinga ukimara kumurika mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, abaturage baho bose batangiye kubita umujyi w'icyatsi w'ahazaza, bitewe n'ukuntu abaturage bose bimajina yuko uno mujyi ugiye kubakwa muri kino gihugu azaba ari paradizo yabo bazabamo nka ya yindi ivugwa muri Bibiliya. Uyu mushinga ukomeje kugaragara nk'indoto mu maso y'abatuye isi bose benshi bo mu bindi bihugu, gusa havuyemo abo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kubera ko bo bamenyereye kubona bino bikorwa remezo byabo bibe bigaragara nk'ibidashoboka ku bandi batuye isi, gusa bikarangira bije kuba. Muri uyu mushinga wiswe Green Spine ugiye kubaka muri kino gihugu, hakaba havugwa yuko hazaba hakoreshwa imbaraga z'izuba bitewe n'ubushyuhe buba muri kino gihugu, bakazajya bafata ubushyuhe bw'izuba aribyo bizwi nka solar energy, hakaba ari izo mbaraga bazajya bakoresha mu bikorwa byabo byose bizajya bikorwa muri uno mujyi. Habarirwa ku kigero cya megawati 300 zizajya zikusanywa buri munsi kandi zigakoreshwa ziturutse ku mbaraga z'izuba bazajya bakoresha muri uno mujyi. Ibikorwa byabo bya buri munsi bizajya bikenerwa na buri kiremwamuntu cyose kizaba giherereye hano. Muri ibyo bikorwa remezo buri muntu wese muri uno mujyi azajya agiraho ububasha ni nk'icyitwa ultra high speed train. Izi akaba ari gari ya moshi zizajya zifashishwa mu kujyana abantu n'ibintu muri uyu mujyi kandi mu buryo bwihuse. Izi gari ya moshi nazo zigezweho zikazajya zikoresha zino mbaraga ziturutse ku zuba umunsi ku munsi. Si ibyo gusa, kuri cya kigero twavuze kiri nka megawati 300 ziturutse ku mbaraga z'izuba zizajya zikoreshwa buri munsi. Izi mbaraga zijya zikoreshwa ku ngo zirenga 130 buri munsi. Izi ngo nazo zizabasha gukoresha zino mbaraga ziturutse ku zuba mu bikorwa byabo bwite mu ngo zabo. Uyu mujyi wa Green Spine ugiye kubakwa muri kino gihugu ukazaba ufite amajaride meza, aho bakorera siporo kuri buri muntu wese wifuza gukora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri, aho bivuriza, superimarishe cyangwa se amasoko agezweho meza azajya agurisha ibiribwa ndetse n'ibindi bintu byose bikenerwa n'ikiremwamuntu umunsi ku munsi. Ushobora kwibaza ngo ese muri mujyi ni ukubera iki bahisemo kuzajya bakoresha imbaraga ziturutse ku zuba aho gukoresha peteroli ndetse n'ibindi bintu byose biva ku mavuta? Iki gihugu bitewe n'inganda nyinshi zihaba bakaba bavuga yuko ikiri mu bihugu bya mbere bisohora ibyuka byangiza ikirere bitewe n'inganda zabo zihakorera zisohora bino byose biba biturutse ku bicanwa biturutse kuri peteroli ndetse n'amavuta. Iyi ngiyi akaba ariyo mpamvu ya mbere bahisemo yuko bazakoresha imbaraga ziturutse ku zuba kandi bikazabafasha mu buzima bwabo ndetse n'ubw'abaturage bose bazaba batuye muri uno mujyi wa Green Spine ugiye kubakwa muri kino gihugu. Abashakashatsi ndetse n'abakorikori kuri uno mushinga bavuga yuko buri mwaka bitewe n'uko bazaba barimo barakoresha zino mbaraga ziturutse ku zuba bizajya bigabanya ibyuka byangiza ikirere ndetse n'abantu. Ibi byuka bizajya bigabanywa bizaba bingana na toni 1 miliyoni buri mwaka, bitewe n'uko batazajya bakoresha ibituruka kuri peteroli ahubwo bazajya bakoresha imbaraga ziturutse ku zuba. Kugeza muri kano kanya uyu mushinga bubatse ndetse n'abahanga bazawukoraho bakaba baratangaje kuzatangira kubakwa mu mwaka wa 2040, gusa bitewe n'uko bakiri kuwukora ndetse no kuwunonosora bibaye bikunze bazawutangira mu gihe kiri imbere y'uwo mwaka. Kugeza muri kano kanya hakaba hataratangazwa amafaranga mbumbe azakoreshwa muri uno mushinga nubwo bwose ukiri gutegurwa. Wari ku iki kiganiro cy'uyu munsi cyaciye ku muyoboro wa YouTube wa Ozone TV, mbashe kugushimira cyane ubaye uri mushyashya kuri uyu muyoboro. Wakiyandikisha binyuze mu gukanda subscribe ndetse n'akazogera kugira ngo ubutaha nawe uzabashe kubona ibiganiro byacu bicukumbuye binyura kuri uyu muyoboro. Ubaye wakunze kino kiganiro kandi wakanda like ndetse na share kugira ngo n'abandi bagenzi bawe babashe kubona kino kiganiro nawe wakunze. Nongeye kugushimira wo ukurikiye Ozone TV, ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha.